Ese mfata gahunda. Mukatire. Twagiye. Mukatire. Twagiye. Umuhondo. Wowe nawe utabwiye ati wowe uratubaza utugenewe gare uko mubwiye nk'ijambo yegora wabyo birakora bitandeba ko muri kuvugira ku muhanda, kuki mutangiye gukatirana mu mazu y'iwanyu? Umuhanda ni uwanyu, ibintu byose biri mu muhanda birandeba. Twagiye. Ese Wambabarira nta bwenge. Gakomeza. Twagiye. No mumere nkaho mutanyitayeho. Twagiye. Ibyo birabaye. Asa n'uwegera imbere. Yes. Twagiye. Yes. Ready? Yes. Oya, koresha oya, wari utangiye nyambo, nawe utangiye kuvuga. Record. Mbabarira umbeshye basi, njye nubwo wambeshya nta kintu bintwaye, ariko igihe namaze cyo gupfa ubusa. Ase wari mu biki? Twagiye. Caritas rero. Twagiye. Kamera. Muri mu bikini ubuye bite byawe? Siri kamera muri. Hari umuntu ushaka imyenda hano? Twagiye. Sa n'igiharambe. Uretse muze tudaciye ku ruhande, ikintu kiri kutugenza hano, kituzanye hano, ufite abana b'abakobwa bakuru, yego cyangwa hoya? Yego. Njyewe rero ubona hano umwe mu bana b'abakobwa bawe afite uburenganzira, ni mukuru, ndagira ngo umenyeshe ko twaryamanye. Ukaba utarafata imiti. Ariko uretse gato, uwo mwaryamanye ni bebe, ni beni? Yitwa Bebe, muze. Nari ngize ngo ni bebe, nawe nibwo wari kuba utomboye, nawe ubundi niba ari bebe filime yize. Muze. Iyo ureba ukuntu ahubwo unyuraho buri gitondo ngo ujyane kwa muganga. Kwa muganga gukora iki ko narwaye se? Ngo? Kwa muganga gukora iki ko narwaye? Uko na Juma yavugaga ejo bundi abaguye mu bitaro bya Masaka tumureba. Abuba byagenze bite? Oh my God. Ntiyaguye kuri centre de santé ya Gatenga? We noneho yabuze n'abamushyingura, imiryango yatinye kuhagera. Jesus, Jesus. Ukuntu wari ukiri muto se sha, wakihutanye mugenzi wawe kwa muganga. Muze, ibi ntabwo. Jackson, yari kare nkubwira wanze kumva, wareze tukagenda gushaka uriya mukobwa. Wagiye mwana gushaka uriya mukobwa hakiri. Nta n'imbaraga mfite zangezeyo mwana. Pfira ku muryango vuba, jya gupfira ahandi, uzi ko nimbwa kwishyingura bisaba 40,000. Iri joro yarutse gatatu. Papa, narakubwiye ugira ngo ni buri ikintu birirwa bazengukana abakarisa, bakagira ngo abakarisa bazabagira itonde. Hari icyo ntabahaye nk'umubyeyi. Dore umwarimu mwiza rero, burya si amashuri ni iy'isi, uko uyitwayemo nayo niko igutwara. Waryamanye nande? Ni mu baheke. Se ndakubwiye ko ntwite. None urwaye ibiki biri gutumuruka? Urwaye ibiki se? Ko nzi ibyo ni ibimenyetso na nyoka twite soroba inda ya mbere. Niko waryamanye papa, njyewe nshobora kureba umuntu nkamenya ko atwite. Abo bose bavutse mbareba uri kunyumva? Mary yatwitaga mbizi, nabimenya. Urabipima ute? Uyu ni amaco yo gutwita nyina yabonye angahe? Nako kigize ka nyirandabi. Seba kariragira. Mbwira, ninde waguteye inda? Papa, ndarwaye nanda abandi. Urwaye indwara ki? Indwara yo kuruka ibaho. Ubwo utangiye guhishahisha. Ese papa n'inzoka sibaruka? Nyakanyaka, inzoka kahise yaguturutsemo inzoka. Bonjour les voisins. Ferme ta lâche gueule là-bas. Tu te lèves, tu cries et tu mets l'odeur de ta bouche sur les gens comme ça. Ainasema bora. Bora ya Kinyerere. Bora. Bora mheshimiwa Mwinyi. Bora.